Ibihe byiza abakunzi ba TV7 Rwanda, twizere ko mumeze neza cyane, twizere ko mukomeje kugenda mugira ibihe byiza cyane. Inkuru tubafitiye ni uko abana babiri bapfuye umwembe, umwe aza kuba ahasiga ubuzima. Muragira muti byagenze bite? Abana babiri biga ku ishuri ribanza rya Ngara, ni Ecole Primaire Ngara, barwaniye mu ishuri, umwe bimuviramo guhita apfa ako kanya. Abo bana uko bari babiri b'imyaka 12 y'amavuko bigaga kuri icyo kigo giherereye mu mudugudu wa Birembo, akagari ka Ngara, mu murenge wa Bumbogo ho mu karere ka Gasabo. Ubwo bari mu masaha y'ikiruhuko cya mbere ya saa sita, byabaye ku munsi wo ku wa mbere, byari ku itariki ya 28 Ukwakira uyu mwaka w'2024. Barwaniye mu ishuri bapfa umwembe, umwe muri bo yitura hasi ananirwa guhaguruka. Mu kugerageza kuhamukura ngo bamujyane kwa muganga, basanga yamaze gushyiramo umwuka. Ibyo byabaye mu masaha y'ikiruhuko cya mbere ya saa sita, birumvikana. Nibwo abana babiri bagiye gutya bari mu kigero cy'imyaka 12 bapfa umwembe. Muri bo uko ari babiri, umwe aza kuba yakitura hasi ananirwa kuba yahaguruka, nuko mu kugerageza kuba bamukura aho ngaho ngo bamuhagurutse bamujyane kwa muganga, barebye basanga yamaze gushiramo umwuka. Ni amakuru yemejwe n'umuvugizi w'umujyi wa Kigali, Ntirenganya Emma Claudine, agira ati: "Abo bana bari ku ishuri mu masaha yo gukina, umwe muri bo yari yazanye umwembe yawubitse mu gikapu cye, mugenzi we yawukuyemo, nyirawo akimubona amukubita urushyi, undi nawe mu kugerageza kwirwanaho amukubita ingumi ebyiri, bikimubaho yitura hasi ananirwa kuba yahaguruka. Abana babibonye kandi ngo bihutiye gutabaza abarimu, bamugeraho bamuryamisha ahantu, bahita bahamagara imbangukiragutabara ngo imujyane kwa muganga. Mu kumugeraho barebye basanga uyu mwana yamaze gushiramo umwuka. Ubu ngubu dutegereje iperereza ry'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, Rwanda Investigation Bureau cya RIB, riza kujyanira no gufata ibipimo harebwe niba koko urupfu rw'uwo mwana rufitanye isano n'izo ngumi yakubiswe cyangwa se niba hari ubundi burwayi uyu mwana yari afite. Abasanzwe bazi uwo mwana bavuga ko nta bundi burwayi yajyaga arwara." Umuvugizi w'umujyi wa Kigali, Emma Claudine Ntirenganya, ahamagarira kandi ababyeyi kujya babanza kugenzura ko ibyo abana babo bajyana ku ishuri ari ibiba byemewe. Ati: "Uko kwirinda kujyana ibintu bitemewe ku ishuri, birinda ko habaho amakimbirane yo kuba bagira ibyo abana barwanira. Ibigo by'amashuri kandi ngo nabyo bigomba kuba byajya biba hafi y'abana, bagakurikira hafi ibyo baba bahugiyemo, yaba mu gihe cy'amasomo n'igihe bari mu karuhuko, kugira ngo n'igihe hagize abagirana ikibazo bagikumire hakiri kare." Amakuru y'urupfu rw'uwo mwana akimara kumenyekana, umurambo we wahise ujyanwa kwa muganga ngo ukorerwe isuzuma. Komeza kubana natwe hano kuri TV7 Rwanda ku makuru n'ibiganiro turi kugenda tukugezaho umunsi ku wundi. Icyo tugusaba ni subscribe.